Uyu muntu yarambabaje mu bantu nakundanye nabo bose, yarambabaje birenze cyane. Nagiraga ngo rero ngire abantu inama. Hano hanze hari abantu b'abatekamutwe bigira ngo ni abantu baje guhumuriza abantu, baje gufata abantu mu mitima cyangwa baje kububakira kandi baje kubasenyera. Ngewe Nyirantwari Jamila narahukanye, mfite urugo rwa mbere, njya i Kigali ariyo mpungiye mu buzima busanzwe. Nari mpunze urugo nari mfite rwari runaniye. Rumaze kunanira ngiye i Kigali, mbayo, ndakora, ndacuruza, kwiyakira birananira. Sinzi ukuntu navuze nti: "Reka njye kureba abana nasize ku mugabo, mbazane mu biruhuko." Abana ndababura, cyokoze nzana umwe, turarya ku bitaro. Kumva ko byari bigoye. Uwo mumama yabashaga kujya gukora, nawe yari afite urugo, yabashaga kujya gukora kugira ngo aze kumfatira imiti ku bitaro. Yazaga nimugoroba akamfatira imiti, ubundi mu gitondo nawe akajya gushaka imibereho y'abana be. Umugabo yambereye umwana mubi. Ndagira ngo bantu mwirinde. Ihangane. Nyuma yaho naje kurwara, ndwariramo akaguru, karaza karabyimba. Ntabwo nzi iyo katurutse, niba ari ibyaje. Simpamya ko yandoza, ariko narabiketse nk'umuntu. Ndavuga nti: "Uyu muntu ashobore kuba ampemukira kubera ko ahari simbizi." Ariko nyuma yaho naje kumenya ko yari afite ubwandu. Nabyo ndabivuga ubu byararangiye, ntacyo mukingaho, kuko yarampemukiye birenze, atazagira n'undi ahemukira. Nyuma yaho naje kureba mu bipapuro bye, nsanga yaramaze nk'imyaka 3 anywa imiti y'ubwandu. Ubwo icyo gihe maze kurwara ako kaguru, ariko kwipimisha najyaga nipimisha, ntambwe ngo tujyane aranga, ariko sinamenya ibyo ari byo. Ariko naripimishije umwana basanga ndi muzima. Uko kuguru nkurwaye, ndavuga nti: "Hari igihe baba barayibuze, sida yabirimo." Ndavuga: "Ariko Mana, unyijije ibi bintu nkasanga nta sida mfite, nazatanga umuhamya uwo ari we wese akabwumva." He mwana, muravayo mukajyayo na mama wawe? Aratubwira ati: "Mama nkuye i Musanze." Ati agiye aho anjyanye kuruhuka aho yahukaniye, yatandukanye na papa. Aramubaza ati: "Se papa wawe bapfuye iki?" Ati: "Yaramukubitaga, akamukubita cyane." Mama arangije arigendera. Ubwo umwana, abana urabizi ko badahisha, yaramuganije, aramwiyegereza, baraganira, bagirana ibiganiro birebire, yiyumvamo umwana. Amaze kumenyana n'umwana, ubwo twaraje tugeze Nyabugogo, adusaba ko.